Mu byaha Rwema aregwa harimo ibyaha bibiri, harimo icyo kwisha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya, hakabamo n'icyaha cy'ubuhemu. Ibyo ni biri mu byaha bikomeye cyane, bisa nkaho arimo araregwa cyane, ndetse ari nabyo byaha yaburanyeho uyu munsi. Bisa nkaho aribyo byiganjemo, aribyo yanagiye agarukaho cyane. Rwema nk'uko twabivuze yafashwe cyangwa se yatawe muri yombi ku itariki 6 z'ukwezi kwa munani 2024. Ni ukuvuga ngo hashize amezi agera kuri 5 uko tukubariyemo hashize amezi 5 Rwema atakiri ku mihanda, reka mbivuge gutyo, cyangwa se atakibarizwa muri social media. Kwambika abageni, dukodesha imikenyero myiza ingeri zose, amakote meza, dekorasiyo nziza, dekorasiyo mu masare, dekorasiyo zose, navuze zose. Dufite n'imodoka dutwara abageni, dutwara abantu bari VIP bashaka gutembera. Umuntu akeneye imodoka nziza gutemberamo ubukwe, muri gahunda zose turahari ku bwanyu, mudutere iyo nkunga. Reka nongere nkwifurize ibihe byiza cyane, wowe wakoze subscribe kuri channel Rwema Solutions. Nkwifurije amahoro y'Imana, kandi wowe udasiba kugira ko udukurikira umunsi ku munsi. Turi tariki 10 z'ukwezi kwa 12 2024. Ni umunsi wavuzweho byinshi, ariko by'umwihariko ni umunsi uzwi nka Rwema Pascal, benshi baramuzi ku mihanda. Niwo munsi yongeye gusubirira ku rukiko, cyangwa se niwo munsi yasubiye kuburana, kugira ngo byagiye bicicikana ku mbuga nkoranyambaga. Benshi tuyikunda kubyita ngo ku mihanda, abantu benshi babibonye kabisa, itangazamakuru ryari rihari. Uyu munsi nibyo dusa nk'abagiye kugarukaho, bintu bigiye bitandukanye byaje mu rukiko, tunahana message n'abantu bakomeje kugenda berekana ko batifuza ineza, cyangwa se batamwifuriza ineza. Ngende twa Beton Sam, ngiye tugiye kubana muri kino kiganiro. Reka usabe kugira ngo ubane nanjye, niba utarakora subscribe rero wikande, kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza. Hanyuma rero ndaza kubita mbangura, ngira ngo ibintu byinshi kabisa, byinshi baba babivuze. Araba bazindutse kare cyane, baje kwishakira inkuru. Ngira ngo rero hari abantu bamwe na bamwe kabisa warebera, navuga hari amacano agiye atandukanye ushobora kureberaho izindi nkuru ukeneye izisumbuye ku byo ngiye kuvuga. Ariko nubwo abantu bose bagiye babivuga bitandukanye, ntekereza ko buri umwe wese aba afite, yagiye kuvuga inkuru, aba afite impamvu agiye kuri iyo nkuru, afite n'uburyo ari buze kuyivuga. Arabona abonye bakoze inkuru bakamara nk'amasaha ngahe bakora ku muntu, ariko ukavuga uti ibyo ari byo byose, nyine umuntu akora inkuru afite umugambi, afite purpose y'icyo ashaka kugeraho. Niyo mpamvu rero natwe tuje muri ubwo buryo. Ntabwo ngiye kunenga abakoze inkuru, kuko icyo ntekereza ko wenda haramutse hagize ukora inkuru, wenda hari ikindi agamije kitari amafaranga, nko gucuruza kuri YouTube nk'uko abantu tubizi, ubwo byaba ari ibindi bindi. Hanyuma rero uyu munsi ndasa nkaho nza gusubira inyuma aho ibintu byose byatangiriye. Ntekereza ko umuntu wahabaye mu rubanza, cyangwa se wabaye ku rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro, ni naho Rwema Muhamahoro Pascal yaburaniye. Umuntu uri mu rubanza akarutangira akarugeza ku musozo,
by'umwihariko akaba yaranabaye mu manza zigiye zitandukanye kuva igihe Rwema yatangiriye kuburana. Ntekereza ko azi imva n'imvano cyangwa se afite amakuru ahagije, cyangwa se kavuye ngo agomba kuba afite amakuru ahagije kuri uru rubanza. Buri muntu wese afite icyo yaba yavuga, ariko ntekereza ko mu bavuga bose nta muntu uri kumva ababwire, bose ntekereza ko bagomba kuba bigereye ku rukiko deja. Ariko wenda ndaza guhera ku ganse nk'usubira inyuma gatoya, icyo Rwema aregwa cyangwa se mu byaha Rwema aregwa harimo ibyaha bibiri bisa nk'ibikomeye, harimo icyo kwihisha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya, hakabamo n'icyaha cy'ubuhemu. Ibyo ni biri mu byaha bikomeye cyane, bisa nkaho arimo araregwa cyane, ndetse ari nabyo byaha yaburanyeho uyu munsi. Bisa nkaho aribyo byiganjemo, ari byo yanagiye agarukaho cyane. Rwema nk'uko twabivuze yafashwe cyangwa se yatawe muri yombi ku itariki 6 z'ukwezi kwa munani 2024. Ni ukuvuga ngo hashize amezi agera kuri 5 uko tukubariyemo, hashize amezi 5 Rwema atakiri ku mihanda, reka mbivuge gutyo, cyangwa se atakibarizwa muri social medias. Iyi tariki rero amara gufatwa, yarafashwe ajyanwa mu bugenzacyaha cyangwa se wari bamufata. Hanyuma Rwema yaje kuburana ku munsi wa mbere mu matariki ntibuka neza, aho yaburanye mu muhezo. Ntekereza ko angahe itangazamakuru ntigeze rimenya nuko gahunda imeze, ahubwo yageze ku rukiko, abanyamakuru batangaza ko yagiye, ngo ntiyigeze aburana, ariko amakuru ahari nuko Rwema yaburanye. Hanyuma aza guhabwa igihe cyo ntaza kunyihanganira wenda sinzi buze kubivuga neza, aza kongera urukiko rusubika urubanza, ruza gusubukurwa ku itariki 16 z'ukwezi kwa 9. Ahangaha rwose ho nari imibereye, naranazindutse cyane, aho Rwema yasaga nkaho agiye kwisobanura ku byaha aregwa cyangwa se ashinjwa. Ahangaha rero twaba twarageze ku rukiko ku isaha y'isa 2:50, ariko urubanza rukaba rwari ruteganyijwe gutangira, amasaha y'urubanza akaba yazari saa 3. Urumva ko twageze ku masaha ya mbere ho gatoya, turategereza urubanza. Amasaha rwari rwagenewe ntago ariyo rwatangiriye, ahubwo urubanza rwatangiye ku isaha y'isa 3:40. Rwema ko habanje kubanza nyine ababurana, icyo gihe namwe y'uwanyu atarageraho muricara mukumva ababurana nyine. Hanyuma uburana wanyu agezweho, ubwo navuga Rwema niwe wari ugezweho, akaba yaraburanye ku isaha y'isa 4:48. Isaha y'isa 4:48 niyo saha Rwema yatangiye kuburaniraho. Hanyuma asoza kuburana ku isaha y'isa 5:51. Ntegereza ko ahangaha urumva ko harimo isaha n'iminota igera kuri 3 yamaze aburana. Byumvikana ko ni urubanza runini, abantu bagiye bitabira imanza cyangwa se bagiye bajya mu rukiko Rwema aburana muri kino gihe yafashwe. Ni urubanza rufata igihe kinini kabisa, ni urubanza rwagiye rufata umwanya munini cyane, ku buryo nyine biba bisaba kuvuga akantu ku kandi. Aho harimo rero abagenda bamushinja, ubwo twaherwaga ari abantu bagera kuri, wari umwe mbere, ariko ubu ngubu yaburanye bakaba bamaze kuba abantu 7. Mvikana ko ibintu biri kugenda bizamura indi ntera. Ku itariki rero 19 z'ukwezi kwa 9 nibwo Rwema yaburanye ku rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge.
aha niho ku itariki 13 z'ukwa cyenda niho Rwema yaburaniye. Hanyuma urubanza ruza gusubikwa ruhabwa ku itariki bari baduhaye ku itariki 18 z'ukwezi kwa cyenda, ariko icyo gihe nanone urubanza rurasubikwa ntiyaburana. Hanyuma nibwo hahise haza guteramo cya cyorezo cy'amabaga. Icyorezo cy'amabaga rero kiza kuba ngombwa yuko no ku magereza bagenda bafunga ntibemerere ko abantu basura. Urumva no guburana ku magereza, urumva mu mageragere habayeho kudasura, biba bihagazeho gatoya. Niyo mpamvu byatindije iri burana hafi bigafata ukwezi kose kugera aho yongeye guhabwa itariki ya 19 z'ukwezi kwa 11. Ni ukuvuga ngo Rwema aheruka kuburana ku itariki 16 z'ukwezi kwa cyenda. Kuva ku kwa cyenda yongeye kuburana ku itariki 19 z'ukwezi gushize kwa 11 2024. Aha naho akaba yaragiye kuburana noneho mu mizi, ni ukuvuga ngo gutangira ibintu bushyashya noneho. Aha ngaha akaba yaraburaniye ku rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro. Aha ngaha rero yaragiye kuburanira mu mizi. Aha ngaha akaba twarahageze ku isaha saa 3 n'igice. Aha ngaha akaba yaragiye kuburana mu mizi nyine, akaba twagezeho saa 3 n'igice, ariko tukaba twaragezeho dutinze. Numva ko niba urubanza rutangira saa 3 zuzuye, tukaba twarahageze isaha saa 3 n'igice. Urumva twahageze hashize iminota 30 iburanisha ritangiye. Tukaba twarasanze nyine byumvikana ko Rwema yari arimo kuburana mu cyumba cy'iburanisha. Twarahageze dusanga ari kuburana. Hanyuma ubushinjacyaha bukaba bwemeje ko urubanza rusubikwa, ariko kubera ibimenyetso ngo bimwe biba bitari muri systeme, ibintu nk'ibyo ngibyo ngo hari izindi mpamvu nyine zatumye urubanza rusubikwa, ariko rugahabwa itariki ya vuba kugira ngo Rwema ahabwe ubutabera. Ni ukuvuga ngo abe yarekurwa cyangwa se yakatirwa. Iki gihe ku itariki 19 z'ukwezi kwa 11 niyo magambo rwose ubushinjacyaha bwavuze. Ubushinjacyaha yavuze muri aya magambo aravuga ati nicyo gihe kugira ngo Rwema ahabwe ubutabera, kandi bibaye byiza yahabwa itariki ya vuba kugira ngo ibintu bive mu nzira. Wenda bivuze mu magambo yanjye muri ubwo buryo yabivuzemo, ati ahabwe ubutabera kandi ahabwe igihe cya vuba. Ubushinjacyaha rero bwanzuye yuko urubanza rupfundikirwa, hanyuma rugashyirwa ku itariki 10 z'ukwezi kwa 12 2024 isaa 3 zuzuye. Akaba ari bwo tuzabona cyangwa twari kuzamenya nyine imyanzuro y'urukiko. Iyo tariki niyo y'uyu munsi rero ngezeho. Niyo tariki ngezeho, itariki 10 z'ukwezi kwa 12 2024 nibwo Rwema yongeye kugaragara mu rukiko rwose. Nk'uko abantu bagiye babibona ku mashusho, niyo yagiye agaragara ku rukiko aho twari tuhari rwose tuhibereye. Ariko nanone twatinzeho igihe kinini cyane, ko aho twatinzeho isaha. Numva ko twamaze umwanya munini tutaraza, amaze umwanya ari kuburana, ariko twasanze nyine urubanza rwatangiye, aho twasanze Rwema yamaze kugera mu cyumba cy'iburanisha, aho byavuzwe ko ubushinjacyaha nshobora kuba nanditse nabi mu kiburanisha, aho mu byavuzwe ubushinjacyaha bukaba bwari bwamaze gusabira Rwema igifungo cy'imyaka igera kuri 5 ku cyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya, n'ibihumbi 500 by'ihazabu niba ntibeshye neza baze kumosora. Hanyuma ndetse n'imyaka 3 ku cyaha cy'ubuhemu.
ahangaha bikaba byaje kugarukwaho aho Rwema nyine yabisubiyemo arimo avuga ko ibyo bihano bamusabira atabyemera kubera ko ari umwere. Agiye agaragaza mu buryo bugiye butandukanye aho bamwe bavuga ko uburyo yesikurutse aba bantu ngo ababwira yuko ari umufatanyabikorwa w'ivuriro ryitwa ndumva ntaryibuka neza, ni ivuriro ryo muri Amerika, ngo yavuze ko ari umufatanyabikorwa wabyo, ariko ibingibi rwose Rwema akaba yabihakanye yivuye inyuma, akavuga yuko niba koko ibyo bintu ari byo bazana ibigaragaza cyangwa se ibiganiro bamaze baganira, cyangwa se yego bazana ikigaragaza ibyo biganiro baganiriye, kandi Rwema akaba avuga yuko abo bantu batigeze bavugana n'igihe kinarenga iminota 3 ndetse ntinageramo, kubera ko ubwo abo bantu bamuhamagaraga bamubwira bati amafaranga bohereje ngaya yahageze, akagenzura ibintu nk'ibyo. Mbese urubanza rwa Rwema rurimo ibintu byinshi, ni rurerure, byasaba ko umuntu yandika agakurikirana akantu ku kandi, byumvikana ko ni urubanza rurerure. Ariko Rwema we akaba yahakanye ibyo bihano, ariko akavuga yuko asaba kugirwa umwere ku byaha byose, kuko ukurikije uko Rwema agenda yiregura nyine byumvikana ko nawe ku ruhande rwe hari uburyo nyine asobanuramo ibintu bikumvikana. Ubwo no kuvuga ngo ku byo yasabye kugirwa umwere, no kuvuga ngo ubushinjacyaha buzabikurikirana cyangwa se buzabigenzura ubone ko uwo mwanzuro ukwiriye, hanyuma ufate umwanzuro. Rwema akaba rero yireguye kuri ibi byaha byose aregwa, akaba yabisobanuye neza uko byagenze, ndetse akaba yaranabivuzeho mu bihe bigiye bitandukanye mu gihe yaburanaga. Ntekereza ko nyine abantu babaye ku rubanza cyangwa se mu manza zose Rwema yagiye aburana, ntekereza ko ubundi mu rukiko iyo uvuze ikintu warangiza wagera hakurya ukongera ukagira, ubundi bihera mu bugenzacyaha muri RIB ubusobanuro utanze, iyo ugeze mu rukiko ukabuhakana, icyo gihe 90% icyaha kiba kiguhama, kubera ko bigaragaza ko watangiye kwivuguruza. Ariko ni ukuvuga ngo ikigaragaramo hano ni uko Rwema mu buryo yaburanye cyangwa se mu bimenyetso yatanze muri RIB akongera akisobanura mu bushinjacyaha ku itariki twavuze haruguru, guhera ku itariki ntibuka neza yabanje ya mbere, agakurikiraho itariki 16, agakurikiraho ku itariki 19, agakurikiraho ku 10. Ni ukuvuga ngo yagiye abisobanura mu buryo bugiye butandukanye, wenda nubwo hari ibintu bimwe byagiye byiyongeramo. Nk'aha ngaha urumva ko kuri itariki 10 z'ukwezi kwa 12 uyu munsi nyine hiyongeremo ibindi, niyo mpamvu urubanza rwafashe igihe kinini cyane, rukaba rwatangiye saa 3 nyine, urumva rukaba rwagejeje hafi mu masaa 5 saa 6 gutyo, urumva ko rwafashe igihe kinini. Rwema akaba rero asaba kugirwa umwere ku byaha byose aregwa. Urubanza rero rukaba rwapfundikiwe, rukazasomwa ku itariki 8 z'ukwezi kwa 2 2025. Ibyo rero amezi 6 yose arashize Rwema atawe muri yombi, reka mbivuge gutyo, amezi 6 arashize Rwema atakibarizwa ku mihanda. Kuvuga ngo itariki 8 z'ukwezi kwa 2 nizigera, kuvuga ngo Rwema azaba yujuje amezi 6 atagaragara imbere ya kamera za Rwema Solutions. Ariko nanone nkashimira inshuti zose, abantu mwese mugiye mutandukanye, abantu b'ababyeyi mwabanye natwe mutigeze muturekura, nibiba bigaragaza ko kabisa mutagira mu nyangire. Uriya niba umuntu aba yarafunze ikintu ari umunyabwenge kuriya, agakurikirwa n'abantu b'imyaka 40 na kuzamura, yagenda hagasigaraho abana bo mu myaka iri hasi cyane, hanyuma akagira abantu babanambaho bagakomeza kureba ibiganiro byabo, bagakomeza kubabwira ngo mubikore gutya. Nicyo kigaragaza yuko muri abantu b'imfura cyane, muri abantu b'intwari. Ni ibintu byo kubashimira cyane. Rero reka twitege
ikizava nyine cyangwa se uko bizagenda ku munsi urukiko rwatanze ku itariki 8 z'ukwezi kwa mbere umwaka utaha. Turebe icyo urukiko ruzanzura, niba tuzishima se cyangwa se niba tuzababara, ariko byose ni Imana ibigena kandi idushoboze, itworohereze, yorohereze n'abakunzi ba Rwema Solutions ndetse n'umuryango we, kugira ngo ibintu byorohe, ubuzima busubire bukomeze kuba nk'ubusanzwe, bwongere kuba nk'ubusanzwe, Rwema agaruke mu muryango we, umuryango wo mubone bongere bishime, kandi ni ibintu bizaba ari byiza cyane. Reka nshimire buri muntu wese ubabanye nanjye, ukomeza kungira inama cyangwa se kuduha ibitekerezo mu buryo bugiye butandukanye, mubwira ngo ni umuntu w'umugabo cyane, ni intwari cyane. Abantu mutandika muri comment, mukadusanga inyuma inbox, mukatwandikira kuri WhatsApp, iyo nimero mubonaho. Mwese ndabashimiye cyane, biremewe. Iyo nimero ushobora kuyihamagara, ushobora kuyandikira kuri WhatsApp iriho, hanyuma tukavugana bikagenda neza. Ndabashimiye rero, ngiye nitwa Benson Sam, komeze kubana natwe, ibiganiro byacu nakagaruka. Dore impamvu mwabonaga rero tumaze iminsi duhuze, ni bitwari turimo n'izindi gahunda zo mu rugo zitandukanye, ariko ntekereza ko ibintu ari amahoro, ibintu nibigenda neza tuzishima. Ndagushimiye cyane, kora subscribe mutarikoze, hanyuma ukoreshe kugira ngo ibiganiro byacu bikomeze kugera kure. Ariko uko biri kose ndashimira komeza kubana natwe. Ngiye nitwa Benson Sam, uko nabivuze. Imana ibahe.